Bireme United. Umutoza wayo Ernest Okyere, uzwiho cyane kuvoma hafi, yaje kwisanga agundagurana n'umusifuzi Mohamed Kadir. Iyi mirwano yakuriye kutavuga rumwe mu nzego z'umupira wa Ghana. Mohamed Kadir si we wenyine wagombaga gukubitwa, kuko vuba aha rwose ahitwa i Tamale umusifuzi w'umukino nanone yarahondaguwe. Uyu we ni umugore, ni mu cyiciro cya mbere cy'umupira w'amaguru w'abagore. Kubli, umutoza wa Tuyuma Football Club, yasingiriye umusifuzi Mohamed Sakina Nasara Sukudiha, amusigara intere avirirana umubiri ari inguma nsa. Uyu musifuzi ari mu bitaro. Inkuru mbi z'umupira si iz'iwacu gusa, ni amakuru yo hanze y'ikibuga. Quincy Promesse ni rutahizamu wa CSKA Moscow yo mu gihugu cy'Uburusiya. Uyu musore yakatiwe igifungo cy'amezi 18 aryozwa urugomo rukabije gukomeretsa. Uyu musore yakiniye ikipe y'igihugu y'Ubuholandi muri 2020, nibwo Quincy Promesse yakoze amahano. Gusa umunyamategeko we yiyemeje kujurira hejuru y'urugomo rwo guterana ibyuma. Quincy Promesse anaregwa gucuruza urumogi. Uwo yateye icyuma mu nda si umwanzi, ni mubyara we, ndetse yamujombye igisu bari mu birori by'umuryango. Urumogi ni rubi cyane. Ubwo yakatirwaga n'urukiko rwo mu Buholandi, Promesse ntiyari mu rukiko, yari mu Burusiya nyine mu bwihisho. Uyu mukinnyi sinzi niba uza kwemera ko yafatanwe ibiro 1300, toni imwe n'ibiro 300 by'urumogi. Biragoye kubyumva. Umukinnyi w'umupira w'amaguru ubwo yasogotaga mubyara we ngo yari yaruhaze koko. Amezi 18 yakatiwe nayo gutera mubyara we icyuma, naho dosiye y'urumogi iracyakurikiranwa. Akina mu Buholandi nibwo yakoraga bizinesi yo gucuruza urumogi, aruvana i Burayi arwohereza mu Burusiya no muri Aziya. Ibiro 1300 yafatanwe byari bivuye Antwerp mu gihugu cy'Ububirigi, agiye kurwohereza mu Burusiya. Urumogi rwarafashwe, aracika, ahungira mu Burusiya. Ngiyo transfer yamwohereje muri CSKA Moscow. Urumogi Quincy Promesse yafatanwe rwabarirwaga agaciro ka miliyoni 75 z'amayero, hafi miliyari 90 z'amafaranga y'u Rwanda. Afite imyaka 31. Ni amakuru yo hanze y'ikibuga. Al Sayed ni umusifuzi w'umunyamisiri. Uyu ngo byange bikunde muri raporo y'umukino agomba arega abana barengura imipira bitwa aba ball boys. Mu mpera z'icyumweru Tanzania yatsindaga Niger igitego 1-0 cyatsinzwe na Simon Happy God Msuva, ndetse bifasha Tanzania gufata umwanya wa kabiri. Amahirwe yo kujya muri Cote d'Ivoire agera kuri 99%. Abandi banasha, les autres mouches. Tanzania yashakaga intsinzi mu nzira zose, Niger yagiraga ngo izamukanye umupira kuri contre attaque, abana bato barengura imipira bakajugunya imipira myinshi mu kibuga. Mu mategeko ya ruhago umukino uhita uhagarara igihe cyose hari imipira irenze umwe mu kibuga. Umusifuzi w'umunyamisiri byaramurenze, abana bose abereka ikarita itukura, abategeka kuva mu kibuga, arabirukana. Ababyeyi bikiza amahwa.